birimo ndetse na Adeline team yacu kabisa bidufasha neza cyane kugira ngo mukomeze muryoherwe wo vuga uti Star Times ntayo mfite ni ikwishusho kabisa ni on your TV on your smartphone aho hose wakurikira ishusho TV bada bikubwiye rero ntabwo mba ndi genyine Antoine nawe ndamubona ameze neza cyane Antoine nakuramukije wiriwe neza Faustino wiriwe aho sinabura gutangira mvuga nti bien à bien Ah merci. Aba France aravuga ngo merci. Ah pepe. Akanwari bra. Aha ngaha. Buriya nibyo nakubwiraga ejo. Karavate nziza cyane. Nibyo nakubwiraga ejo nti umwiyeruko kuva kuri Stade Pele kugera ibiryo mu mujyi wose ugomba kuba. Wabonye? Nibyo. Wowe rero ndabikuze. Pepe. Uvuye nyamara mbona kagera. Imvugo ni niyo ngiro. Bona abaturage ukuntu bishimye, ujya mupira ukuntu bishimye. Ubundi karakantu ka muri Somalia katukoramo. Yari ko ari ibintu bibi cyane. Akiye inkuru yari kuvugwa he wa mugani Gaditka isezere ya Peri kuri match ibanza Peri kavamo ntekereza ko cyari kuba ni gicu cyari kuba kiguye ku buyobozi mushya bwa Peri football club. Ni nayitwa match ya murango. Mupira ufungura. Mu gifaransa ubwo twakoresha ijambo ni coup d'envoi. Match ya mbere, premier match, match du rideau. Match du rideau. Igetije, we ndemera ko yagenda. Ariko kugenda isezerano na Gaditka iyo cyari ko ari ikintu gikomeye cyane ni ikintu abanyamupira mu Rwanda twari kuzapfuka mu tukicuza nk'icyaha mu bindi ariko yabikojeje isoni yego ariko urabona ko umujyi wose ni akanyamuneza ubonye mu cyuvu ukuntu amanutse biruka nka batashyiremera abari bugera i Kanombe n'amaguru n'ikabuga bagenda baririmba insinzi ni bitwa dukeneye nibyo ahubwo ngaho wahita uvuga ngo se kari kose match ya mbere kuki batabikoze ariko uri umugabo mwiza nuje umukira mwiza nungo nubishyura amadena akava mu ikaye yego avuye mu ikaye mu kanya gatoya aha Antoine mwamwumvise rwose ari muri forum aravuga ati ibintu ni samura abona ko yabyambariye uyu munsi wacu nyine ukaba na special nubwo dufite umukino wa Peri tugiye kugarukaho n'ibindi byinshi turi bugaruke uyu mugoroba turaje rwose umukino turabe bikino aza kumva reaction y'umutoza Thierry Froger nyuma y'uyu mukino ati abantu mwizere process mwizere ibyo turi kubaka netape kuyindi ni gake nibyo turi gukora ubwo rero turaje tugaruke kuri uyu mukino ariko uyu munsi ukaba wihariye kuri twebwe ko numukino Antoine ejo twari twararitse abantu tubabwira tuti tugomba kuzindukira muri Nyaruguru nayo mpamvu nanje ntabonye akanya ko guteramo agakaruvati kuri uyu munsi nagomba kuba nagashyizemo ariko isa 11 nari mpagurutse aha na driver Isa na Olivier ya danje kuri kamera twerekeje aho bita mu murenge wa Nyagisozi Antoine mbere yuko ndi buje muri byinshi imvugo y'ishusho TV niyo ngiro ibi twabihereye mu minsi yashize tuvuga tuti tugiye mu mpano z'abakiri bato abantu barabyibuka tujya mu mikino y'amashuri tuba tuti nicyo kintu tuzafokasingaho ubu none turi no mu mpano yabasesenguzi tubanze duhere kuri icyo kintu bavuga ati fite inzozi buryo iyo tuvuze siporo itangazamakuru abasifuzi abakinnyi ni ikintu kigendera rimwe ahubwo niko kuri ubundi mvugo niyo ngiro nibyo twatoje niba tubuze ikintu kandi rero hari secteur ihora ivugwa ariko ntishyirwa mu bikorwa secteur ya development secteur y'abana nubona ko nkuri hamwe no muri Nyaruguru afite tara izo tara rero umuntu azikurikiranye ashobora kuzidevelopa ejo ukazasanga niwe musesenguzi wa mbere kuri televiziyo y'u Rwanda ejo ukazasanga n'ugiye gusesengura kuri televiziyo zikomeye zo hanze kubera iki satagerayo uzare barabasesenguzi ari ku mateleviziyo hanze abenshi navuye mu bindi bihugu ntabwo ari mu gihugu cyabo reba bari aba Marc Traoré reba aba Patrick Mboma n'aba Cameroun ariko no basesengura hariya mu Faransa ikibwo nuko karaga nk'uko mu Nyaruguru ejo kazaza kagaca ku ishusho byaba ngombwa kakajya kw'igihugu ku byo dukora byose n'iby'igihugu yagera kw'igihugu zo kumva agiye n'ahandi hakomeye ibyo ni ikintu gwa Valeri ibyo dutunze hano mu gihugu wabikomujeho neza uti gahunda ni uguteza impano zitagaragaraga z'abana ishusho TV niyo nazo kuzerekana niyo ntego reka duhite tunamwakira ariko ntabwo tumwakira wenyine turamwakira n'umunyamakuru wa mugenzi wacu Rugajo Rigani dutangira iki kiganiro rwose Rigani twari turi kumwe hangaha
kwishusho TV yongeye kutugendera ariko aje aherekeje umwana rwose turabara tutirigani ntiwagenda ntacyo tubwiye umwana yagaragaje ko amukunda turi kumwe rero nabo hano kuri kamera niyo barebamo rekamere kuri Imana Ishimwe Gilbert yicaranye na Rwaje Rigani Gilbert nongeye kugusuza umeze neza cyane wongerijwe rwose nezere ko Rugaju haraho yagukishije bikamera neza mu kanya tuvuye muri match uri kumwe na Rugaju Rigani rwose mumeze neza Gilbert bene na mbere uri yumvute kuba wicaye muri studio za Ishusho TV kumva nishimye cyane ko byarinda zizanye kwicara muri studio za radio runaka cyangwa televiziyo runaka aha uraza kugenda wongerijwe uratubwira Rigani ni karibu rwose muri studio zacu za Ishusho TV twongeye kubana nawe nyuma y'iminsi ariko uje kubwa Gilbert umwana wagaragaje ko rwose akunda impano yawe anifuza kuzagera ku rwego nk'urwuriho Gilbert inzozi ze zabaye impamo uyu munsi wamugeneye umunsi munsi wa Gilbert ariko ni intangiriro y'ibintu bizaba ibikomeye kurushaho nakantu gato navuga ngo kanavuye hano ku ishusho nabanza kubashimira mu byukuri kuri initiative nziza nkuko mutangiye mu bya introduza mu kiganiro kuvuga ngo abato bahabwa umwanya sectori zose mu gihugu ikintu cyose kijya gutera imbere mu gihugu nuko kigomba kugira abari kugikora bari mu myaka yo kugikora ko akaba n'abazabasimbura mu gihe kiri imbere ntacyo byaba bimaze kugira abanyamakuru muri iki gihe barimo mu consulta mwiza dufite nka ubona kwita rwose mukuru wacu Antoine yanatubyara Antoine ariko tuzi ko nyuma y'intawundi tuzagira twaba turimo turakora ubusa ntacyo bimaze tugeze mu myaka yo gukora nge nawe ariko tuzi ko nyuma yacu mu myaka 10 twakuze dufite izindi nshingano tutazabona abadusimbura ni muri uwo murongo rero nshimira ishusho by'umwihariko kuba mwe mufati ya mbere mukaruta abandi mukajya kuri tere mugashaka izo mpano z'abakiri bato ari naho na Gilbert rero yavuye umunsi wari n'umunsi w'umugisha aboneka rero ku munsi abantu bari bagiye nyine gusenga hariya ikibeho naho yaje kwishakira amazi y'umugisha birangira hakuru umugisha we aho yeah. n'ishusho mwamumushyize ku ishusho none ari kwitaza n'umugenge ibintu byabaye ibindi so maze kubibona rero nkuko bivuze uburyo avuga ko ari nge munyamakuru akunda mu byukuri byankoze ku mutima twese tuzi ku rugendo rw'umunyamakuru rutangira naravuze nti nk'umwana muto wabayeho nange mu buzima navuga butahambaye cyane mu muryango udakize cyane uzi icyo gufashwa ari cyo uzi icyo kugirirwa neza ari cyo naravuze nti umunsi nzabona ukiruhuko tuzagende tumusure turebe iwabo turebe uko ameze tunamwumve twumve umupira ganiye ibyo nibyo twakoze rero aha Gilbert deka tubanza duhere ku mukino wa Peri cyangwa se ako nabamereye kure wakirute guhura na Rugaju Rigani Ishusho TV yunayita ko umaze kuyitembe wayitembere nari ngiye gukoresha irindi jambo warayigaraguye Ishusho TV rwose ni wawe nuja kuri koresha so twaryamye uriye horere imaze kubi yawe wayinjoyinze warayinjoyinze muri karitse bagiye bakwereka ama video kuri za touch wageze hano inyarugenge be na mbere wishimiye ute guhura na Rigani unatubwire noneho kugera I Kigali no kubona uriya murindi w'abafana kuri stade n'uburyo bakwakire mu mwana wiviriye hariya mu cyaro murakoze umva nishimiye cyane kuba nabonye umunyamakuru wa mbere mu gihugu kandi byari inzozi zanjye kuko namukundaga kurana yize zarasesenguruka byumva kandi rwose ni umwe mu banyamakuru ba mbere bagira na discipline so gusesengura gusa no hanze y'ikibuga agira na discipline kandi yubaha buri wese atitaye ku ndeshyo ku giki atitaye ku kintu icyo ari cyo cyose urakoze aha urakoze cyane hanyuma se Kigali ni iki cyagutunguye mbere y'uko Antoine nawe aza kukubaza uyu Antoine niwe musesenguzi ukomeye tugire ubu twita analyste wa nyawe wanabitoje mbivuga ubizi Rigani nawe ni umunyamakuru ukomeye w'umusesenguzi mbere y'uko Antoine muguha washimishijwe n'iki Kigali kuhaba kuhinjira kugera kuri stade mbere na mbere mwanyeretse kuri stade huye naho mvaga kuri radio nageze I Kigali
nabonye ahantu heza cyane amazu meza cyane agerekeranye wagira ngo hari nk'imigozi bayahambirije kandi aha ni nyarugi sinimberi aha ni nyarugi kubera ukuntu ari manini nagiye no kuri stade nabonye umukino wa APR ubwa mbere naringiye kuri stade nabonye n'abafana bayo nabonye na barafinda umukinnyi muri karitsiye y'iwacu ndetse n'igihugu muri rusange kiramwemera namubonye nabonye n'abandi bakinnyi ba APR n'umutoza wa APR namubonye yende uvuga n'amazina ayitwa Thierry Froger nabonye n'umuyobozi wa fan club ya APR yitwa Murava fan club yego Gaga yego nishimye cyane rero naho umuntu akujyanye muri vestiaire burya yitwa Afande Eric team manager wa APR yinjiye no muri vestiaire ya APR wabyakiriye ute kureba aho abakinnyi bahindura mu rwambariro uko baba bameze wabyakiriye neza wasanze bameze gute muri vestiaire hari murare nyinshi cyane bari bishimye cyane aba batoza abakinnyi kandi bose bagahuriza ku kintu kimwe nubwo batahuzaga ururimi ariko byo bose wabonaga ko bagaragaje indimi yumvaga zitandukanye ari nk'izo kandi byo avuga bamwe bavuga igifaransa n'icyongereza abandi ikinyarwanda ariko nyine babyina bishimye abibona nyine ko bishimye bose nyine bigaragara bose ko bishimye cyane kandi bahurije ku kintu Antoine nk'umusesenguzi nta tubaza umubaza cyane cyane ku mupira wumva tw'amatsiko ane n'umunanarize uko abonye mace muri observation ukana mu challenging ukumva niba kwera atari ibyo yavugiraga ari mu cyaro ndende aba ati nta sake yo mu cyari bikira mu mugi ubonye ikintu gishimishije byo nyine no kubona bimusohokamo bibiri yego uko byaba bingana kose tutabihe kigeranyo kwijanisha ni ikintu gishimishije kubona umwana muto w'umunyarwanda nk'uyu abasha kuvuga ibintu habiri kandi wabikuru ugasanga byiganjemo kuri jibe machi iriya machi wa ubundi muri rusange uyikuruye yose ubushize ko iriya kipe gadidi kangayije na APR kimwe kimwe none iyo munsi impinduka wabonye umutoza yakoze zatumye haba iriya ntsinzi wabibonye ute uko nabibonye ubonye ko iriya kipe ya Gaditka yari yarushije APR cyane mu kibuga hagati kandi iyo yafataga umupira agahita irorance imbere yo yashakaga bogisi kandi wabonye ko bakomeje gushota ku buryo iriya kipe yabonye na kona nyinshi kurusha APR yayishose rwose abafana ba APR umuntu agira ngo bagiye kandi bahari baratuza noneho ikintu cyatumye APR igaruka mu mukino abonye ko weguke ntabwo ari za zindi za interview twakoreraga kuri kamera isanzwe cyara umere neza kuri televiziyo iganirire neza wabonye ko umutoza wa APR akoze rapransoma akuramo ninde musore yakuyemo kugira ngo bakajyemo yakuyemo picu hajyamo baka noneho APR noneho itangira gukurura itangira gukurura noneho ari naho wabonye batangiye kugera imbere y'izamu kandi imbere batageraga imbere y'izamu basi ngo banabahushe bageze n'imbere y'izamu nabo kandi bari no kudefanda kandi nta kintu barwanira babizi neza ko nibanganya ubusa ku busa bari butaha APR umutoza yarebye kure nk'uko nabitekerezaga kandi nanjye byashimishije cyane nk'uko umuntu ukunda barafinda APR ya umutoza yarebye kure nubwo apama yari amaze gutsinda igitego yamukuyemo noneho barafinda babonye ko ni umukinnyi ufite karite nyinshi ashobora gucenga ashobora gushota ashobora kwihuta kuko bashaka bogisi akenshi na kenshi bashobora kumukoreraho amakosa yabyara igitego noneho APR babonye ko nabyo barafinda yakoze ku mupira wa mbere yafashe
abonye ko yahise awutanga nubwo banje kukuraho ndumva ruboneka ya utanze noneho ruboneka ntiyihuta baraho mutanga yego urarenga nibwo rero nyuma abonye ko umupira ombarenga yarazamukanye arihuta cyane rwose asiga abakinnyi ba Gaditka kuko bari bamaze kumubona ko mu mukino azamuka ariko yagera kure akaza guhita asubira inyuma aho gakeya agahagarika umupira bobo rero bari bagize ngo araza kuhagarika wakomeza yirukanka kuko yari afite transisi ariho akomeza yirukanka aribwo yahinduye uriya mupira bakinnyi ba Gaditka nabo babaye abaswa ntabwo bari bahagaze neza umuzamu agiye kuwufata birangira agonganye n'abakinnyi be barafindaraho nk'umukinnyi w'umuhanga arawutera kandi barafinda ubuhanga bw'uwagenda muzi neza naramubonye no ku mukino wa muzamu wa Bene abonye ko uriya mupira sabu yaramucomekeye yarawuteye kubera ukuntu wari uremereye umuzama wakoramo ari kurongerera amuciye noneho mu kuwutera hari umudefaseri wa Bene wari waje wiruka azi neza ko ari buwukuremo kandi noneho barafinda arito namutera umupira mwiza ku buryo n'umudefaseri atari kuwukurikira nibyo rero nibyo yakoze hariya kuri uno mukino ntabwo yigize atera umupira wo hasi uwo yari abizi neza kuko yari yabonye umukino kuriya muzamu ku mupira wo hasi ntacyo wazi umubwira ndetse kandi n'umuzamu w'umuhanga cyane noneho wiwe yawubonye yanga kumushota hasi ahita mutera uwo hejuru ku buryo nanabyuka atari buwufata usanga hafa kuko yagonganye n'abadefanseri akiri hasi we umupira ukimugeraho arawuzamura yari yabibonye neza ko ashobora kumutera uwo hasi kuko yari arimo abyuka vuba vuba na yari yabibonye ko nta wundi mukinnyi uri hafi ko ashobora kumutera uwo hasi akawukuramo wowe rero yahise amutera uwo hejuru nuko igitego kijyamo ibyaba arafinda rwose abaranzuye arakonfirima nawe urakonfirima mu by'ukuri murabona ko Gilbert afite impano ni impano ubundi ibi byanalize ushobora kubyiga kuko ni chapitre nini cyane analyse enseignement observation ni chapitre nini cyane n'abatoza biga ariko murabona ko we ni impano noneho afite ngo tekeza nk'umuntu uyu muntu ubimwigishije kongera we impano ye ngo ejo tuzadufite umusesenguzi hano ku mateleviziyo w'ikinyejana umeze neza cyane ntazahure na ba Claudio none ndagira nkubarizaga akandi nyemerera dushyiremo akaruhuko gato uraje uhita ukamubaza rwose hanyuma tuze no kubarekura na Liga n'umunsi wari muremure rwose baruhukeho gake hanyuma tujye no muzindi nkuru uraje rwose ubaze icyo kibazo reka dushyiremo agapoze gato tuze mu kanya ni iSports Quick Show TV.
Aha, twagarutse rero Antoine, twari ducumbetse n'ubundi umwanya ruwawe ugira ugira icyakabiri. Umubaza uravuze uti ubundi ibi ngibi bisaba ko abantu bajya kwiga iyo observation y'analyse, ariko urumva ko umwana ashobora kukubwira wenda si ijana ku ijana nk'abasesenguzi, ariko arabikubwira ku buryo yaguha ishusho y'umukino. Wari ugiye kumaza icyakabiri. Wagenda natanuye cyane mu kanyarunzemo n'ibintu biri tactique ati za transition. Ati mu matransition hari niho barafinda bera mubi. Ehe abiye ndumiwe tre transition gose vraiment jibe no gushimwa akazo ka kwena no ngira ngo kwibariza ko ubushye nakurikiye ikiganiro cyawe uvuga ko ukunda mukura bishaka kuba ku kibuga cy'amukuru wakigezeho stade Huye none ubusi wabonye stade Kigali bita ya pere izi stade zombi zitegereje urabona zitandukaniye hehe ubwiza bwazo n'ubuhe inziza kurutindi ni iyi cyo navuga kuri na masterde yombi iya hepfo ishobora kuba ari yo nini koresha amazina yaso bara badukurikiye batazi ya hepfo kuri ishobora kuba ari nini kurusha ya Huye ariko mu bwiza ku maso ya Huye ni ibereye igisho kurusha ya hepfo ese nanjye mubaze gatoya iyi ngiyi nyamirambo kuki bayise Kigali Pele Stadium nokubera ibyo tujya ngo bidusobanure neza cyane bidusobanurire neza wemenye nabantu batuye wemenye wegamenye A1 abantu abari live namwe uyu mwana mu muhamanota kuri ubusesenguzi agiye gukora duhi impamvu bivumweze nimuzengo kuki bayise Pele Stadium bihagazeho bayise Pele Stadium nokubera namunyabirwe w'umunya Brazil akaba no munyafurika Jackson Hernandez Bonasmento ari imbaga pe. Pere nakabyiniriro. Yes. No. Kubera ukuntu Pere yari umuhanga isi yose ikamumenya. Agakora byinshi bitashoboraga gukorwa n'undi muntu ari we wese. Nicyo cyatumye. Ah. Nashoboraga gucenga abantu benshi muri espace ntoya. Amanye. Ntabwo mbyumva. Kare. Nashoboraga gucenga abantu benshi muri espace ntoya. Narababwiye. Agakora ibindi. Cyangwa si. Oya amashuri yakwi. Yacenga muri espace ntoya. Ni ukuvuga iki? Ni ukuvuga ngo yashoboraga gucenga abantu benshi mu buryo bumwe. Muri espace mu buryo bumwe ahantu hato yahegeranye kandi umupira akawushyiraho yifuza. Izindi karite ze nizi yashoboraga gushota, yashoboraga kwihuta, iby'umutwe yarabitsindaga. Sinamubonye ariko uko bamuvuga karite z'umuntu ahita abyibwira. Ese niba bavuga ngo arusha Messi zira kufura ba Messi batera niwe wabibanje. Yagishe urumva nka documentaire yitwa yigeze ko ari kumva radio Rwanda yabimbweho twari kumwe na Jules Karanga icyo gihe nari namutumiye hari documentaire ivuga ngo Pele did it first cyase Pele yabikoze mbere. Ikintu gikomeye afite nuko ngo ikintu cyose yumvise afite memoire itibagirwa aranakubwira ngo ndibuka rugajo yarari mu kiganiro na kanaka ibintu nkubwira ni ibintu twavuze Pele yapfuye ariko urumva abagifite icyo kintu kibyibuka ibaze ibiganiro bimaze kuba kuva Pele yapfa ariko iyo mubajije Pele mu mutwe we bihita bigaruka ibintu byose yumvise nkomwe ngo ibintu uyu mwana avuga ni ibintu yumva kuri radio atigeze ari ibintu yumvise byose arabifata akabifata mu mutwe none ko yakora radio Rwanda ari wenda ari ibivuga iwabo cyane kubera wenda n'ukuntu ari mu misozi wenda hirya mu misozi yazanyaruguru niyo yumva cyane ikintu cyose rero yumvise arakibika icyo yumvise akakibika. Noneho ibyo bimuha kuzamura ubumenyi bwe ku mupira kuburyo noneho amanalizo atangiye kumva ko nta kivuga ibya rugaje gusa none afite ibyo avuga ngo njuko nabibonye nk'iyi match nako twayiganiriye ya APR noneho ngo agenda afata ibintu nk'uko natwe twakoze twumva abantu hano ko babisesengura n'abandi banyamakuru bakuru none ukagenda ubigiraho ukageraho none ugakuramo ibyawe nawe ugatangira kugira Everzao yatangiye rero kurenga urwego rwo kuvuga ngo ndi kuvuga ibya rugaje yego ndi kuvuga ibya Faust yatangiye kuvuga ngo njye uko mbibona kandi ntari guhusha n'icyo kiri kuntera ubwo aravuga ibintu byabara match oya match yarebye ku kimwe umva ngiyo analyse byonyine oya hera ngo gardien yaguye ni mutera umupira hasi
ashobora guhita awufata ati reka nkuzamure araba atarabyuka gutekereza icyo kintu mu mutwe. Hari ikintu cyo Ombolenga yavuze mutumvise, yavuze ati Ombolenga yazamukaga ariko yajya kugera gutera cross agafunga umupira akawugarura inyuma. Atawo yabashutse rero bagera ngo rongera ufunge najya kugera hafi ya kona ugarura inyuma ko yakundaga kugarura baro nyinshi kwa baruboneka kugira ngo arebo bakinisha Mbaoma. Bwo yagiye araba Fenta ntiyayigarura ahubwo arakomeza baro bagira ngo igiye kurenga arayikata none yigaruka ari cross isanga barafinda asigaye wenyine ahagaze wenyine. Nkuko bivuga nibwo barafinda yakoze tapini ariko itari yo baro yo hasi arizamuramo gato kugira ngo ubwarije waruguye baro imurenga imuge hejuru mbega. Nyine kuba yicaye n'ubwa mbere agiye muri stade yego nje narebye uburyo urabona iyi position afite kuri ya kamera niko yaricaye none yarafite areba umupira aca bugufi akareba umupira ukabona arajyana na movement yose ariko ahantu na mutinyi ukabona n'ijisho rya ahantu na mutinyi igitego kigiyemo uyu mwana arakomeye igitego kigiyemo nawe yahagurutse agira atya ati nababwiye natangaje yari yabimbwiye kuko muri half time kuri radio Rwanda twamujyanyemo ngasesengure aravuga ati APR yakuyemo picu hagati yeah. Ati rero isigaranye bakinnyi bake hagati ntiyakuramo hagati kandi Gadika yari kubarusha mu gice cya mbere ati rero cyo gukora ahubwo nibafungura impande mu gufungura impande rero igitekerezo cye cyaro kuvuga ngo kuko bashyizemo baka wasimbuye picu bazemo no gukura mo apam baze gushyiramo mu gishaje libe barafinda baranitirano aho rero kuba apam yatsinze igitego bakamukuramo bagashyiramo umukinnyi yari yavuze muri half time avuga ati haze kuvamo apam hazemo mu gishaje libe uko yabivuze niko byanabaye niho rero yambwiraga ati nari nabikubwiye ariko atahangana gutangarije muri half time ko Gilbert najya muri bigishyiremo nkuko yanabivuze niko byagenze yagize n'amahirwe Gilbert ahura nawe mu kanya turaje tubereka ifoto rwose bifotozanyije nyuma ya matche agira n'ubutumwa mugerera mu kanya turasoza tubwira abantu ko bashobora gufasha impano ye kugira ngo yige neza kuko cyakeneye inama shuri nta muntu waba umunyamakuru atarize Gilbert cyugomba no gufocusingaho na amashuri yawe cyo kinyabupfura bavugaga kabisa ukabo bifite izo ndimi ukazamuka niba arapama icyavuze ukakimenya akabazo kanyuma Gilbert ndagira ngo udufatire amakipe y'icyiciro cya mbere imwe kuri imwe ugende umbwira umutozo uri kwitoza uyu munsi ayugerageze abadukurikiye bumve niba uyahumeka uvuga uti niba ari iyi itozwa na kanaka umbwire nge mwibutsa cyangwa se zimanuke uvuga uti iyi ngiyi itozwa n'uyu iyi n'uyu twumva abatoza mu cyiciro cya mbere uzi hano mu Rwanda zose shobora kuba ntazimenya ariko zikiye nagera ngiye kukubaza tugendana APRFC mutoza wayitwa nde Thierry Froge aha wongerijwe yitwa nde Yamin Zerifan wa AS Kigali yitwa nde Kasambongo Andre wa Police yitwa nde Mashami Vincent Mashami United yitwa nde Kirasare wa Bugesera yitwa nde Bugesera Bugesera yitwa Eric Nshimimana yeah. Wa Marine Yves Rwasamanzi yeah. Wa Muhazi United iri yitwaga Rwamagana Ruremesha Emmanuel Munu. Uwa reka tubanze tugende uwa Sunrise Hasani Muhire urashaka iki uwa Mukura twagiye reka bamukure uwa Mukura tumusorezeho afahamu ya rotifi dogi tandi profesa ya Ntabwo buryo abatoza bose abacacambuwe ntabwo byoroshye kabisa. So nibyo twanamushimira. Hanyuma tumurekure kugira ngo tujye mu makuru yacu. Ligane, wowe twajyanye iwabo twabonye rwose iyi mpano abantu barifuza ko itarangirira aha. Twabonye inzu y'iwabo uko imeze, imirire y'iwabo biragoye kabisa usanga kuri uyu mwambaro yambaye hari bamwe mu ba diaspora cyangwa se nabandi bagiye batera inkunga kugira ngo abase neza gutya hari agashati abantu bamuziho kuri Leo ni kazaba yambaye ka gashati ka original kabisa abantu bambwiye ati tumukeneye muri wa mwambaro twamenyeyeho
ariko ntabwo wambara kenshi kuko ari wo mwiza agira wambara kenshi kuko ari wo agira abantu babonye radio yarafite nibindi ubushobozi sisaba ngira ngo niyo mpamvu twatekereje tubavuga tuti nagera ikigali haraba shobora kwishimira impano ye cyane cyane amasomo amasomo nicyo gikomeye yaratsinze abura ubushobozi bwo kujya kwiga mu karere ka Huye tuvuye kuri stade kuri Pele Stadium hari bamwe mu bagabo rwose bamazina batangiye kwemera bati ikigo cy'ishuri turagishaka hari abapropose ibigo bya Kigali n'ahandi ikizaboneka n'icyo azakigaho za Minerval abitwa ababyiringiro rage mu kinyi Neymar yaravuze ati ndi tayari kwishyura umwaka n'abandi batandukanye natwe nuko musupportinga mu buryo bw'ibikoresho by'ishuri ariko ni wabo bakagira imibero myiza kuko aramutse yiga agataha iwabo ntarye ibi byose avuga byo kumva radio ashobora kuzaba ari umuntu uzi iby'umupira ariko bikazarangira ejo nejo bundi kubera ibibazo so igahunda yo kugira wenda bazagira impano bamugenera cyangwa se no gufasha ubyo mibereho ye n'amasomo ye bihagaze bite ahubwo ya mbere je natangiriraho namwe ejo azabasura kuri televiziyo y'igihugu yego Mubaga rwose mwararika ministre w'amashuri nicyo cyambere mbona niyo nkunga ye ya mbere mbona yego kuko na program ya FIFA iriho yego. School for football for schools yego kuvuga umwana akina umupira kandi anige na sesengure akuna umupira ariko anige numvaga ramashuri rw'ambere yari itsindiye kumugaragaro murabona ibivumbikisho afite ibi ni umutungo w'igihugu nabwo ibi ni ibintu byagira igihugu akamara yego ejo nejo bundi Gero numvaga icyo nabatumana nabasaba nkamwe muri kuri televiziyo y'igihugu ariko nizerera ko na minister harabamubwira batari ibyo twabonye ku Ishu TV numvaga ko uyu mwana yakongera akabarokrase mu kigo yari yatsindiye cyangwa na kinarenzeho akakomeza mushure mu kwa 9 icyo kintu mbanje gusaba rwose nkuko bivuze kandi birumvikana twanze tugushimira nk'umuntu vraiment mukuru wacu ndetse umusaje kuko twese turabizi ko uburezi niryo fatizo cyangwa se nicyo kintu cyafasha umwana kuva ku rwego akajya ku rundi ntabwo dushaka kuvuga ko amashuri ya 9 basic education wenda ari mabe ariko ubushobozi bwayo tugeranyije n'andi meza tuzi ntabwo wenda ari wakwifuza kwigishuriza umwana mu gihe wabonye ahisumbuye kuri ho yari yatsindiye kwiga muri group officiel y'Ibutare aza kugira ikibazo cy'ubushobozi biba ngombwa ko aguma mu cyari wabo icyambere turashaka gufasha mu bijyanye n'uburezi bw'uyu mwana Munyemerere Foste ndetse na mukuru wacu Antoine hari ikintu kibaho ugasanga abantu baravuze ngo tugiye gufasha umuntu twageze iwabo twabonye uko hameze mama we yatugiye amagambo mu byukuri akomeye abantu bazabona mu kiganiro ku ishusho kuri YouTube channel wenda namwe muzagicishaho bavuga uburyo cyase no kuri YouTube channel yange ya Rugaje Gan Sport biriho avuga uburyo abana barya rimwe ku munsi ushobora kubireba ukabibona ko ntabwo ari ahantu mu byukuri hari imibereho myiza inzi itarimo intebe nimwe afite intebe y'urubaho suko hasenye niko hameze kuko biragaragara ariko bimeze ntabwo ari igisibyo icyo dushaka kuvuga rero niko byari bimeze tugenda tuvayo cyane abantu rero icyo nshaka kuvuga ni iki twari bufate agakamyoneti tugashyiramo umuceri ibiro 50 tugashyiramo akawunga tugashyiramo amavuta tugashyiramo amasahani tugashyiramo n'izo ntebe ariko nyuma y'amezi atatu nibishira aho tuzaba dukoze iki tuzongera duteranya abantu tubabwire tuti bya biryo byashize dushaka ibindi ibyo nibyo ubona abantu benshi bajya gufasha abakora ntekereza ko twebwe naje gusanga ntacyo byamara mu cyaro hari ubutaka ushobora guca ikibazo cy'inzara ku bantu kikaranduka abana bakarya kabiri cyangwa gatatu ku munsi tuguriye abantu ubutaka bwo guhingaho ubunini bufatika bakazajya bahinga cyase bakanahingisha bagahunika ibyo kurya bakarya badafite ikibazo cy'inzara nicyo cyambere nasaba nyuma yuko twakemura ikibazo cy'ishuri icyakabiri inzu yabo twayibonye ni inzu iki twitirangi bo basizemo icyo bitigwa ni inzu ubona ko plafo icyo nakwita plafo ni utuntu tw'uduseke papa yagiye urubingo ashyiramo imigozi agira kuburyo ubureba amategura ari hejuru gutya iyi mvura iguye baravirwa erega mewe wanyaruguru iki gikorwa kimugereho cyane mu byukuri ni umutungo wa nyaruguru mewe wanyaruguru ejo kugitaza no kuri iki gihugu ubutumwa naka kanya rwose bo mugereho ndabona turi na YouTube channel abantu 800 baradukurikiye live yego
nabo mukanya turaje tubahe nimero yo kwinjira muri groupe cyane y'icyo gikorwa kizajya iwabo ndumva ari nabyo wakora kugira ngo wenda ndagira ngo twihute saving igihe tujye mu makuru aha no tumwe abantu babanza bumva uko bimeze ntakwiye kubaho ngaho bakwiye kuva muri iyo nzu cyangwa se tukayivugurura ikaba inzu nzima bakagira ubutaka bwo guhingaho bafite inkimwe zanga zakire nabaje tse nibyo biryo barya rimwe iyo bamaze kubirya bigenda gute ngabana barenza hamaze ntibaza amata ntibaziji ntibaza ikindi kintu cyacyo cyose niba ufite umutima ugufasha tugiye kuguha nimero iri mu mazina y'umuntu yitwa Nkusigoreti ntiduhisha kuko turi abantu bakijijwe nta mafaranga ciwanje cyangwa kwa Foste birabera muri groupe ya WhatsApp hato hatazagira umuntu wanga amafaranga twatanze ibyo nabyo mu bantu bafasha ikigaro cy'ubyumva ngo yarariwe ngo ntiyakoze icyo yagombaga gukora totari azabagaragara muri groupe utanga amafaranga gogora mu vivura ayo mafaranga niyo tuzafata tugende dukoresha ibyo bikorwa tubabwiye iyo groupe rero mwayi joininga gore tubanze wibutsa abantu ni numufasha wa Jean Paul ye abashobora kujya ngo ni sheri wanje cyangwa ngo ni sheri wawe ahantu murena Nkusi gore azanzwe aba muri ibyo bikorwa byo gufasha n'umugore wa Jean Paul nkuru nziza wari umuvugizi wa Rayon Sport uyu rero numufana wa Pele yaranamukunze wa Pele wo mu rwego numufana wa Pele no muntu kijijwe twizeye ubunyangamugayo kuko mu gihe cyo kwibuka genocide yakorewe abatutsi yakordoni igikorwa muri groupe y'umupira yitwa Ruhago afasha mu kubakira abantu barokotse genocide yakorewe abatutsi turebye uwo mutima yagize n'uburyo ari umuntu kijijwe dusanzwe tuzi umwana w'impfubyi nawe uzi ako gahinda uko kamera kuko wa mu buzima bubabaje twamuhisemo nta kindi tugendeho kandi umunyamupira mama we so umuntu ufite telefone ya WhatsApp n'umuntu ukuze utajya muri izo zagarazagara zo kwakira ama word limit gushyira abantu muri groupe kumenya gukordona igikorwa umugore wo mucyaro namwe murabyumva ntiyari kubishobora nikimenye imenye abamuhaye amafaranga kuri stade kuri telefone ye twayibahaga ariko kuko iki kigiye gukorwa muri groupe tunabashimire cyane barimo abakinnyi by'umwihariko Gilbert Mugisha Gilbert Mugisha n'abantu bafana APR batandukanye bahaye uno mwana makayi nabayobozi ba APR mbone yo gushimira Fanda Richard uyobora APR chairman yansabye ko bazabonana ku wa mbere mu byukuri nshimira Fanda Ruzibizo wanyemere ko uyu mwana azahura na Fanda James Kabarebe buri muntu wese uzagira uruhare mu kugira ngo duhindure tugire itangazamakuru rihindura ubuzima bw'abantu tureke ko abanyamakuru mu mugi rugaje ndakwemera ariko ntacyo bimaze ntacyo bimari aha rwose ni sawa cyane utaravunika hano hari intego dufite tumaze imyaka irenga munatabara kutubora urwanda turi mu bintu byitwa negative turi muri nta kigenda tuhindura tujye mu bintu biri positive vraiment tujye muri positive nibitagenda twumve ko bigomba kugenda cyane turebe ko tuzagira abandi bageze cyane ariko byashitse tubicinege ntitubihe umuro ntitugira gute tuba tugaya tuba tujya noneho dushyigikira ibiriho birahari ubwo Foster wabaha nimero nimero cyangwa nyibahe yibahe nimero hanyuma hari n'udukurikiye nona turi kumwe yego udashaka kujoininga group yego avuga ati jewe wenda sinshaka stress za group yego woherereje uwo Nkusigoreti umubwira amazina yawe arakwandika cyangwa ushaka no kujya muri group bidakuye uko aka kanya ushaka kohereza wakohereza yego ushaka no kujoininga group ya WhatsApp wayijyamo nabonye hari aba sportifu benshi kabisa bayigeze yego rero wayibagira icyo wakora wakwandikira iyi nimero kuri WhatsApp cyangwa ukohereza amafaranga ukamuha SMS ukamubwira ati kohereje ndi 2020 cyangwa 50 nayo gufasha wa mwana yitwa Jean cyangwa nge nzatanga namakaye cyane cyangwa nge nzatanga namakaye ukavuga icyo uzakora nimero rero ni iyi abadukurikiye mwayandika ndayisoma nitonze ndayisubiramo ni 07 79 48 39 amazina ibaruyeho ni Nkusi Goreti ndongera nyisubiremo subiramo rimwe n'abadukurikiye bayumve bashaka kwigaragaza nonaha kabisa wanayoherezaho nonaha ugahita umwandikira ka SMS ku yoherejemo cyangwa ka joininga groupe cyangwa ukamwandikira akagushyira muri groupe wakwandika 07 79 48 39 39 icyo gukora niyo wayatanga mu cyumweru gitaha cyangwa ukazana yatanga nyuma tuzakrotira iki gikorwa tumaze kubona amafaranga yose ayo turi bubone ya mbere yibanze turashyira umwana mu ishuri ryiza
tumugurira ibikoresho tumwishyure Minerval umwaka wose ariko kuko iki gikorwa kindi kiremereye cyo gusana iwabo cyo kugaburira amatungo ndetse no kubakorera navuga kubagurira ubutaka bwo guhinga aho buhagije erega no gufasha abari umuntu nawe si we wenyine bavuka ari abana bane iki ngiki ntugira ikibazo wajya muri groupe niyo watanga mu cyumweru gitaha ukabona mukitanga ukayashaka ufite icyumweru rwose cyangwa kinarenga amafaranga ukaba wayashyiramo rwose poste abantu babigira ibyabo abo turi kumwe kuri YouTube kigenza arabafasha rwose ayibandikireho iyo nimero ni gikorwa ishusho yifuje rwose tuzakigeza ku musozo tuzagikurotira n'abayobozi bishusho rwose muzababona nabandi na kuri Arabe muzababona nahanda azagenda agirumva n'abayobozi batandukanye b'amakipe na bibigo bitandukanye bavuga bati uyu mwana Imana afite n'amusanga ubwo nimero iriho wakohereza nonaha cyangwa ukabanza ukajoininga groupe icyo uri bukore uganire na Nkusi Goreti Gogo n'umudamu rwose wakira abantu neza abavugana n'umutima w'ijambo ry'Imana ati nuko disi Imana igumugisha hanyuma rero Antoine nagakeregeshwa kanyuma tumurekure tuganire kuri APR na za Man United yani mimiriro cyo ikintu kishimishe nuko n'ukuntu Gilbert ari guseka yanezerewe Gilbert urumva ari byiza ibintu wakunze ni byiza nari nkivuga abantu mbona bikubitiro uziko natangire kuri ministre w'amashuri tumusaba ko umwana agomba korokrase niba yaratsinde groupe scolaire y'Ubutare mu ndatwa bamure ku umwana age muri groupe scolaire genege muri groupe scolaire ndongera nsaba meya wa Nyaruguru iki gikorwa ko nawe kijya mu biganza bye yego iriya nzu hari n'izindi nzu z'abatishoboye uturere dukoraho ijye muri gahunda ariko none ijye muri special No, ngiye nisabira abandi bantu babiri. Ndasaba president wa Ferwafa. Kuko ni umutungo wa Ferwafa. Ferwafa ugomba kugira ikintu ukora kuri uyu mwana. Niba turi mu iterambere duhereye mu bato. Uyu mwana nawe ni umutungo wa Ferwafa. President wa Ferwafa akore kugira ikintu agira, agira icyo akora kuri iki gikorwa cya JBL. Abanyuma ndangirijeho. Bitangaza makuru. Yego. Association itangaza makuru ba sport mwungutse petit frère. Ukomeye cyane association itangazamakuru namwe uno mwana mukure kumwakira akumva umuryango wagiyemo ibyiza byawo ya Antoine urakoze cyane ekabisa ndetse nabandi natwe tuzitanga uretse ko twanitanze burya tuyarahari rwose yigaragaza ya yigaragaza rugaje tugushimire ejo uramushyira Kacyiru ejo mu gitondo kabisa saa 3 araba ari mu rugo rw'imikino kuri Radio Rwanda namaze kuvugana na Ardo Havugimana umuyobozi wa Radio Rwanda mushimira cyane kuri support ikomeye nabo bifuza gukora kuri uyu musore ukiri uyu mwana ukiri mutoya umusore n'umwana hanyuma tuzanamwakira kuri televiziyo Rwanda ku cyumweru mu kiganiro Cafe Sport nacyo kiba ku isaha y'isasa abantu bazamukurikira nabandi bamwifuza bafite radio cyangwa se bafite ibindi bitangazamakuru ariko Gilbert ntabwo tuzajya tumujyana ahantu hose ku buntu ntabwo abanyarwanda ducike ku bintu by'ubuntu uyu muntu dukeneye ko ahindurirwa ubuzima mu buryo bugaragara dukora igikorwa kimwe buri muntu wese azishimye wakoze cyane nagushimira Gilbert akabazo kanyuma kugira ngo uhituna sokana na Ligani rwose mube muruhuka turaza ibindi kubigana akabazo kanyuma ndagira ngo aha umbwire amakipe yo mu gihugu cya Tanzania uzini nkangahe ushobora kutubwira hanga makipe nk'atanu atanu ni wa yarenze gerageza atanu Simba Yanga Akagera Sugar Namungu Gambina Azamu za KMC KMC arindwi nayo ngaya abantu bagira bura mu Bwongereza ukundi ihe Arsenal ni ikunda umwana arasobanutse bana tane garasobanutse so yakoze cyane reka tumerekeze yakoze na Ligani ubwo ibindi muzagenda wikurikira ni Shusho TV ni gikorwa twatangiye kandi nubundi tugomba gukomeza reka turuhuke gato tuze mukanya turebera hamwe mukino wa APR na transfer ziri kungana burayi